no imana ngewe ninkora neza ningira kwiteganiriza ninjye uzahembwa ninkora nabi ninjye uzajya mu muriro ndatekereza yuko ntabwo imana ikeneye kwangaje abantu b'abakozi ngo bajye hariya ngo bajye gukora oya ahubwo igihari ni iki nuko abantu abari hariya buri muntu arigisha yigisha kugira ngo rega ni nko guhakwa tuba tugomba guhakwa kuhoraho guhakwa rero birumvikana icyo dukora nuko tugomba gukora ibikorwa byiza noneho twamara kubikora ejo tukagera imbere y'Imana tukagera dufite ibyo twakoze ukagenda ukavuga ati Nyagasani rero dore bya bindi nakoze ngibi none ubwo nabikoze kuko buriya hari n'uzakora neza wakora kamwe konyine kagasiba bya bindi byose wakoze bikabihanagura ukagera n'imbere y'Imana ugasanga nta zina ryawe rihari. Muri make rero twebwe ikintu nakubwira ntabwo dufite uruhare rwacu hano ku isi hari uruhare wenda reka nihereho mfite igice cyanjye kigomba kwita kuri gahunda ya Nyagasani kuvuga ngo nkemera Imana namara kwiyemera ngakora ibyisaba gukora byose nkabikurikiza kugira ngo niteganirize ejo hazaza ariko hari n'uruhare rwanjye hano ku isi urwo ruhare kuko urumva ntabwo nahugira mu gusenga Imana gusa ngo nirirwe mu rusengero urumva ntabwo umwana yarya nanjye sinabona icyo kurya n'umugore ntiyakambara nanjye sinabona icyo nambara kandi rero ntabwo Imana buriya yamanura igitenge cyangwa se ngo imanure no kanzu ngakirambara oya hari ubwenge yaduhaye rero nuko ubwo bwenge rero mpamvu tubwira abana bacu ngo mujye mu ishuri mwige bagerageze bige basobanukirwe n'ibyo bemera ibyari ubwo bwenge rero yaduhaye nukuvuga ngo Dieudonné urabizi hari ibiryo bya roho niyo masengesho niko kwa gusenga gusoma Qur'ani niko kwa gutanga amaturo niko kwa gusura abatishoboye niko kwa gusura abakene niko kwa gufasha abarwayi mu bitaro niko kwa donc ni ibintu byinshi byiza ibyo ni ibiryo bya roho iyo bikoze uri gukora ibyo urikorera wowe ubwawe ni roho yawe urimo kugaburira kugira ngo ku munsi imperuka itazasanga ifite inzara mu gihe izindi ni wowe ufite inyungu kuko nugera imbere y'Imana uzavuga uti Nyagasani nasuye abarwayi Nyagasani nafashije umuntu wari utishoboye Nyagasani dore nahingiye umukecuru wari wananiwe guhinga dore Nyagasani nikoreye udukwi cyangwa se umufuka w'amakara mushyira wa muntu utishoboye Nyagasani dore nafashije imfubyi nyiha ibyo kurya mu gihe yari yananiwe yabuze ikigoboka icyo gihe rero ibyo ngibyo nugera imbere y'Imana izagira gute izabiguhembera gute koko mugaragu wanjye bitwaye neza ngaho ujya muri paradizo ariko ntabwo Imana izabangureka nihembe muri ibi ngibi ntabwo arankoreye no hanyuma n'ikindi niyo mpamvu twebwe umuntu niba yemera Imana ariko ashobora no gukora akazi ushobora erega ni nabyo ntabwo waza kwirirwa hano ngo uvuge ngo urirwa wicaye hano ngo urigisha abana ngo gusa ngo urimo ngo urakora ngo Imana oya none se hareka ngo urugero ku gihe cy'intumwa y'Imana Muhammad ku gihe cy'umusangirangendo umusangirangendo wakurikiye intumwa y'Imana mu kuyobora idini y'Isilamu bita Omar ibn Khattab radhiyallahu anhu yigeze kuza asanga hari kuko hari abasilamu nabo bari bafite imyumvire nk'iyi bo bicaye mu musigiti barimo gusingiza Imana mu magambo meza mu musigiti bicaye rwose bati subhanallah alhamdulillah utungana n'ubw'Imana Imana ishimwe isingizwe barimo gusenga cyane basingiza Imana umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu Umar araza ariko kumwabaga mwe ko buri gihe nza ukonje gasanga muri ahangaha bimeze gute ibyanyu bimeze gute aravuga ati rwose Amirul Mu'minin naye muyobozi abemera twebwe tuba turi hano turi gusingiza Imana mu rusengero twumva tugomba kwiyegereza cyane aravuga ati tugaha amahanga aravuga ati none se ubwo mubaho gute mwirirwa hanga nyine twiringiye Imana yuko igomba kuduha ibyo kurya urumva ariko kuko yari umuyobozi nyine yari umuyobozi mu buryo bw'idini akaba n'umuyobozi mu buryo politiki cyakoze n'icyaravuga ati oya iyo myumvire ntabwo ariyo afata ikiboko abarambika hasi arabakubita aravuga ati mugende hari ugusenga ugasenga kuko ugatunga roho ariko n'umubiri ukeneye ibyo kurya ukeneye ibyo kunywa ukeneye kwambara ati mwigeze mubona hari ubwo Imana imanura iyo imvura igwe hari ibiceri bimanukamo yababwiye feza ibiceri by'ifeza izabuki ati hari ibimbu byo mubona bimanukamo wowe uragenda ugakora Imana ikamanura imvura
ibishyimbo bikera, ibijumba bikera, itende rikera, mukabona ibyo kurya mugasarura. Iyo murimo gusenga musaba Imana, imanura imvura irimo umugisha, ibyo mwahinze bikera. Ariko ntabwo akirirwa wicariye gutya ngo nudakora ngo uvuge ngo Imana izakwa ibyo kurya. Oya, niyo mpamvu muri Islam habamo gusenga no habamo kwemera Imana no kuyisenga no kuyigaragira, ariko ukanibuka n'uruhare rwawe ukajya no gushakisha ibigutunga. Nsoza kuri ako ngako, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze ngo Imana Nyagasani ikunda umugaragu wayo utahutse iwe mu rugo avuye mu kazi icyuya cyamurenze, ariko atahukanye amafunguro ayo gutunga bemo. Urumva ko rero Islam itegeka abantu gukora, nubwo harimo kugaragira Imana no kuyikunda no kuyambaza no kuyikuza, ariko harimo no kumenya uruhare rwawe, ukajya hariya ugahinga, ukajya hari ugaterura niba ari rukarakara ukazibumba. Icyo gihe nyine Imana inaguha umugisha wo kubona akazi. Niba umaze gusenga iyo usohotse bitampura nawe ukambwira uti Imana ngwino hano mbumbira amatafari 100. Icyo gihe amatafari 100 niba itafari 30, icyo gihe ibihumbi bingahe ndabibonye, ibihumbi 30 ndariye. Nuko nguko Imana ubundi igenda ishyira umugisha mu byo abantu bakora. Ni ukuvuga ngo aho ngaho nari nshatse kugira ngo abantu basobanukirwe neza uburyo Islam bo bafata imirimo abandi biti y'Imana tiha agaciro. Ngo iyo ukora neza uba urimo wowe utunga roho yawe. Hanyuma twihuse ku nkingi ya 4 n'iya 5 tudahagaze ubinyuremo gakeya, ariko abantu basobanukirwa. Noneho tujye ku bindi. Reka nyure ku nkingi ya 4. Inkingi ya 4 ivuga ku bigendanye n'igisibo, aho intumwa y'Imana yavuze ngo wasomura Ramadan. Igisibo ntabwo tubitindaho. Ubundi igihe cyose ukeneye kwegereza Imana cyane wiyiriza ubusa. Kwiriza ubusa rero ntabwo ari ibyo Abisilamu gusa, kuko Imana yabidutegetse kwiriza ubusa muri Quran Surat Al-Baqarah n'igice cya 2 muri Quran, murongo 143, aho Imana yavuze ngo ya ayyuhallazina amanu, yemwe abemeye, kutiba alaykum siyam, mwategetswe kwiyiriza ubusa, kama kutiba ala allazina min qablikum la'alakum tattaqun, nkuko twabitegetse ababanje kubaho mbere yanyu, ngaho ni mubikore mugaragaze yuko murushijeho gutinya no gukunda Imana n'Imana. Niyo mpamvu rero y'ukwezi kwa Ramadani kwageze ahantu hose ku isi, murabizi Abisilamu twiriza ubusa icyo gihe, kandi kwiriza ubusa ngira ngo mbanze bitandukanye n'ibyo abandi bavuga. Buriya hari igihe usanga Abisilamu kwiriza ubusa bamwe ugasanga babigize nk'igihano, ugasanga umuntu avuga ngo Abisilamu ngo ko bavuze se ngo birisha ubusa, ngo nimugoroba ngo bakarya, ngo na mu gitondo ngo muri kerera ngo bakarya. Ni ukwiriza ubusa, ntabwo ari ukureka. Niba bagomba kumenya ugomba kwiyiriza, ntabwo ari ukureka burundu, ni ukwiyiriza ubusa kugira ngo ugire ibyo we wiyegereza Imana cyane. Urabizi ko buriya no mu myemerere y'abari abatubanjije, siritu wenda nk'abari Abayisiraheli, kera iyo bashaka kubwira ikintu Imana ku gihe cya Mose n'abo bahanuzi bose ba Eliya n'abo bita ba Eliyasa, byo bashaka kugira icyo babwira Imana cyane kugira ngo Imana ibumve, yiriza ubusa. Iyo ni ukuvuga ngo iyo wirisha ubusa ni opportunité rwose igufasha kuba wagira gute Imana wayegerana nayo cyane. Guteye muri uvuga kwiyiriza ubusa, ngo sukureka kurya. Tujya tubona abakora amasengesho ngo yo kwiyiriza ubusa ngo y'icyumweru, noneho akamara cya cyumweru atanywa n'amazi, ni ukwiyiriza ubusa. Wa mugani wawe icyo gihe ntabwo aba yiyiriza ubusa, aba yararetse kurya. Aba yararetse, ntabwo ari ukwiyiriza. Kandi Imana ivuga kwiyiriza, ntabwo ari ukureka. Noneho n'ikindi ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo twebwe mu muco w'intumwa y'Imana yarabitubujije, atubwiye ngo uramutse ukoze ibyo ni nko kwiyahura. Uri uramutse upfuye ubwabyo, urumva ko Imana ntabwo ikeneye kubona umuntu ayigwa mu maso apfa ngo yiyirije ubusa, kandi ibyo ugomba kumuha bifitiye ububasha bwo kubimuha. Si ngombwa ngo wiyahure mu maso yayo, kandi urabizi ko niyo umuntu apfe yiyahuye ajya mu muriro byanze bikunze. Ntabwo rero wakiyahura ngo nurangiza ujye kuburanisha uri imbere y'Imana. Kwiyiriza rero nicyo dukora, twiriza ubusa. None twamara kwiriza ubusa ugasenga cyane, ukanakurushaho no gukora ibikorwa bikomeye cyane byo kwegereza Imana no kwigandukira. Ibyo rero urumva ko icyo dukora, icyo tuba tugamije muri makeya ni ibyo ngibyo. Kandi mu kwiriza ubusa burya harimo n'imiti
cyane cyane abahanga nyine bo barabigaragaza. Sindi umuhanga mu bintu bya siyanse cyane bigendanye n'ibyo, ariko abahanga barabivuga. Buriya iyo umaze ukwezi wiyiriza ubusa hari ibintu byinshi bigabanuka by'imyanda mu mubiri, magrese akagabanuka, umuntu mbese akongera akaba muzima. Mbese harimo umuti, habamo n'urukingo rwiza mu kwiriza ubusa kandi ukaba wanegereje Imana. Hanyuma ku bigendanye n'inkingi ya gatanu, wenda nk'uko mwabisabye dusoza, inkingi ya gatanu yo wenda ashobora kubivugaho gatoya byisumbuye kuko ni inkingi nkunda cyane. Wenda kameramani naza kubishobora arabibona hariya, turaza kuyifata, murayibona hariya hari ifoto yanjye. Buriya hariya ni nari ndi Maka, hariya buriya nari ndi ku kibuga cy'indege aho bita Jeddah mu gihugu cya Arabie Saoudite. Ubwo nari ngiye kuzuza iyo nkingi. Inkingi ya gatanu buriya ni kuriya ugenda tugenda twambaye kuriya. Ni inkingi ya gatanu rero ni ukujya gukora umutambagiro ku musigiti, ku rusengero rwubatswe na Ibrahim n'urubyaro rwe. Hariya hantu hari amateka akomeye cyane, ko Imana itubwira ngo waman dakhalahu kana amina, ugeze kuri buriya butaka abari mu ituze, abari mu mutekano, ko ni ubutaka bwiza cyane. Ko intumwa y'Imana ngo hajjal bayt man sata ilayhi sabil, ni mukora urwo rugendo rero mujye gusura urwo rusengero, musengeremo, ariko nanone ni ku muntu ubifitiye ubushobozi. Ntabwo ari wari wese uvuga ngo nzajya Imaka byanze bikunze. Ntabwo ushobora kuvuga ngo wajyayo n'amaguru, ko ntibinashoboka ntiwajyayo. Urumva kuva aha ngaha mu Rwanda uca no hejuru y'inyanja baydo, kuko inyanja yo kwinyuraho ni ukugenda amasaha 5. Urumva ntabwo wajyayo n'amaguru, ntibizashoboka. Ni ukuba ufite ubushobozi. Imana nayo yaravuze ngo liman istata'a ilayhi sabila, intumwa y'Imana niko yavuze ngo uba ufite ubushobozi. Ntabwo iyo ubonye ubwo bushobozi ugomba kujyayo byibura rimwe mu buzima. Icyo gihe inkingi za 5 uba uzujuje. Ariko nanone ubushobozi buvugwa hano ntabwo ushobora kuyiba amafaranga ngo ugende wibe dedone miliyoni 5 nurangiza uteguge Imaka. Oya, ubwo uzaba ugiye mu buryo bwe busanzwe nk'umujura, ariko ntabwo uzaba ugiye mu gikorwa cyo gusenga Imana. Ni ukuvanga amafaranga agomba kujya hariya, nayo agomba kuba ari amafaranga meza asukuye, yabonetse mu buryo bwiza, wakoreye wishakuya. Ashobora no kuba utanayakoreye, ariko ari nk'umuvandimwe uje akakubwira ati njyewe reka nguha amafaranga miliyoni 5 ngizi ndazigura, wowe n'icyo ubona wazikoreshwa wati ngiye kubera imyemerere yanjye ndagiye mu rugendo rutagatifu, ngiye gusura inzu y'Imana. Hanyuma umuntu utari umuyisilamu nawe ashobora gukurikira abandi mu rugendo rwabo? Ntabwo byemewe. Ntabwo byemewe kuko buriya twabonye yuko ni inkingi ya gatanu mu nkingi zigize ubuyisilamu. Donc urumva rero uriya nta yaba agiye kuzuza iki se mu nkingi zigize iki? Urumva we, donc iyi ngiyi ni inkingi wuzuza kugira ngo ubuyisilamu bwawe za nkingi 5 zizuzuye. Ubwo nagira ngo mu badukurikiye hatazagira ufata amafaranga yakajyayo. Oya, vuga ngo mbere yo kugira ngo agende azagomba kubanza kuba umuyisilamu, none akabona kujya Imaka, kujya muri rusengero. Ariko nanone n'ikindi ni uko ashobora gutekereza gusura bisanzwe, kuko ubundi gusura ibihugu mu buryo busanzwe, ibyo bukerarugendo busanzwe. Aho ntabwo agenda muri ya misi, nta nubwo yanajyayo ahubwo ngo bamwakire. Birumvikana, ngira ngo urwo ni urugendo rukorwa mu buryo bugendanye n'igikorwa cyo kugaragira Imana, mu buryo bugendanye no kuzuza inkingi ya gatanu, no mu buryo bugendanye no kugira ngo ujye gusura ibintu nyaburanga byakozwe n'intumwa n'abahanuzi mu kurambere, cyane cyane twese dukomoka abantu twese twemeranyaho Ibrahim. Ndumva yuko nta muntu n'umwe, ngira ngo ariko mujye mutubariza na bagenzi banyu, mujye mubaze Abraham ubundi ahantu yabaye ni ko ni hariya, ni buriya butaka yabayeho, rwasengeragaho n'umuryango. Ni ukuvanga Abraham buriya ni umuntu akoze amateka akomeye cyane cyane wenda nko mu madini yose. Ubwo ni ikindi kiganiro wenda kihariye byasaka abantu bakiganira, ariko hari ahantu muzi kuri wahageze niho uhita umenya imyemerere yacu aho ishingiye yuko ese ndi mukuri cyangwa ntabwo ndi mukuri. Hanyuma hariya ahantu se ni hamwe Ibrahim yagiye gutamba? Ya, twebwe hariya turanahagera. Ibrahim agiye gutambira umwana we bahita Mina, turahagera tujyayo rwose. Aho ngaho bahita Mina, rimwe bamwe bavuga ngo ni ku rutare rwa Mina, ariko ntabwo ari ku rutare. Ngiragezeyo bon,
hariyo nyine ahantu h'umusozi muremure uriho ibibuye birebire ariko ubundi ni ahantu h'ikibaya, ni ahantu h'ikibaya urahagera rwose, iyo tugiye twese turahagera, aho ngaho turahagera, amateka arahari arigaragaza. hanyuma abadukurikiye tubibutsa gukora subscribe kugira ngo mujye mukomeza kubona ibiganiro tugenda tubagezaho. Turangije inkingi 5 z'Isilamu, izi ngizi 6 tuzazigarukaho utaha kubera yuko iminota yatujyanye. Nagira ngo noneho tujye ku ruhande gatoya, ariko ntabwo turi buve mu murongo n'ubundi w'ibyo turimo. Abantu benshi bakunda, ntabwo ari bose, nirinda kuvuga bose kubera ko bose burya biba bigoye, ariko abenshi bashima imyambarire y'Abayisilamu, imyambarire y'Abayisilamu ndetse n'ubuzima bw'Abayisilamu mu ngo zabo. Abantu barabishima cyane, bavuga ko ikintu cyitwa isuku Abayisilamu ni nomero ya mbere, ariko noneho cyane ku myambarire ku bantu b'igitsina gore. Wowe uvuga iki ku myambarire yateye hanze aha ngaha, ubona abantu bagenda bambaye ubusa, aho nk'umuvugabutumwa biriya bintu bikora bivuga n'iki bikora bite? Urakoze, ngira ngo iki ni ikibazo cyiza, ariko nanone buriya mu buryo bigendanye n'idini nk'uko ari byo turimo, ntabwo rwose aba ari byiza ko umwana cyane cyane w'umukobwa agenda yambaye ubusa ku gasozi. Birumvikana buriya abanyarwanda nabo ubwabo barayamaze, baravuga ngo agapfundikiye gatera amatsiko. Abana bacu b'abakobwa bagomba kwambara bakisonera, bakambara neza rwose. Iyo umuntu yambaye neza akikwiza, nabyo ni n'icyubahiro. Ndaza wenda reka mbanze njye no ku by'abagabo. Abagabo ngira ngo hari aho iyo usomye, nusoma mu Kuva 28 igice cya 40, ngira ngo urasanga imyambarire ikwiye kuranga abantu cyane cyane bemera Imana b'abatambyi. Kuva 28:40, aha cyangwa se Abalewi 16:4. Ubwo uza ukurikira iki kiganiro azasoma aho ngaho azabona imyambaro igomba guhesha icyubahiro abantu iyo ariyo. Ubwo ndavuga ku bagabo ko abagabo bagomba kwambara amakanzu, ngo niwo mwambaro, n'amakanzu n'ingofero, ngo niwo mwambaro wo kubahesha icyubahiro n'umurimbo. Ni imyambaro yo kurimbana kandi ikanagurisha icyubahiro. Ngira ngo Bible niba iri bugufi nabyo nibiza kwa ngombwa ndaza kubahanuza rwose nanabibasomere mu bijyane kugira ngo wenda abantu batajya muri confusion. Ariko tuje ku kibazo kigendanye n'abadamu, hari ibintu byateye ubungubu rwose. Usanga abana b'abakobwa ngo ni ibyateye, ngo ni iterambere, ni igisirimu. Ariko nta gisirimu cyo kwiyambika ubusa, nta gisirimu cyo kugira umwana agende yambaye ubusa hariya arerekana uko ateye, ubwambure bwe bwose. Urumva ntabwo ari byo. kandi kera umuco w'igihugu nawe ubwo wavugaga yuko agapfundikiye gatera amatsiko. Bityo rero ntabwo twabuza ababijyamo, cyane ko buriya hari n'icyo bita uburenganzira bw'abantu ubwabo, ntabwo tugomba kumvogera. Icyo dukora gusa twebwe ni ukubahugura, ukigisha umuntu, ukamwereka icyiza cyo kwambara umuntu akikwiza, ukamwereka n'ububi bwo kuba ibibi byo kuba umuntu agenda yambaye ubusa. Iyo byumvishije akakwemerera, basi arambara akikwiza. Kandi abangaba ngira ngo ubona yuko cyane cyane wenda nko mu idini yacu rwose turagerageza, ntabwo twahamya naho ngo ni 100%, kuko buriya naho nyine ntabwo hashobora kuburamo 1, 2 cyangwa 3 nabo bagendana n'ibigezweho. Birashoboka kuko umwana akubwira ati nibigezweho ukamwihorera, ariko uramuhugura mu buryo bw'inyigisho no mu buryo bw'ijambo ry'Imana. Ese ibigezweho nta bigezweho bihari byo kwikwiza?
ikibazo gihari urabona mu buryo bw'idini, idini ubundi ntigira ibishaje n'ibigezweho. Ubundi idini uko yubatse ni uko nguko, kandi uko yahereye kera ni nako iri, ni nako igomba gukomeza kugeza ku munsi w'imperuka. Ariko ikibazo ibyo abana rero bararukana nabyo, urabona abana birirwa kuri za internet, birirwa kuri ibingibi bya social media, barebaho umwana ajya kubona ngo yabonye umuntu yambaye gutya Rihana, akavuga ati ngiye nkurikiye Rihana. Umwana ugasanga ati ngewe nkurikiye sinzi wo bita Nicki Minaj cyangwa Kardashian. Ugasanga umwana agiye kuri Instagram, agiye kuri WhatsApp, ugasanga ari kuri Facebook yambaye ubusa, ati ngewe ndimo ndakurikira Kardashian, ndakurikira Nicki Minaj. Ugasanga umwana yambaye ubusa. Ariko uribaza ugatekereza ukavuga se uyu mwana ni imigenzo arimo arakurikiza yuriya muntu izamugeza yaho niho nari nshaka kubaza ikibazo. Ubona bikomeje uko nyine idini ry'ejo hazaza rizahura n'ibibazo, kuko nicyo nakibarije icyo kibazo. Oya ntabwo abavuga ubutumwa ni ikihe kintu muri gukora kugira ngo ejo hazaza bizaza? Urakoze cyane. Ngira ngo nk'abavuga ubutumwa igihe hari cyo nakubwira turavuga. Ntabwo kuko Imana yaratubwiye ngo bwira abantu gusa, yigisha abantu, ariko ntabwo ufite uburenganzira bwo kubashyiraho imbaraga. Ni ukuvuga ngo kuko Imana nayo itubwira muri Korani ikavuga ngo la ikraha fi din, nta gahato umuntu mu idini bumuhatire ngo ambara ukwanze ukunze. Oya, n'umwana wanjye buriya yiyambariye kuri ati nge nibigezweho ndamwigisha, iyi nyigisho zikoze arahinduka. Ariko ananiye akambwira ati no nge ntabwo mbyumva, ni uburenganzira ndamwikorera, kuko Imana itubwira ngo la ikraha fi din. Nanone ikindi Imana itubwira ngo ibutsa abantu, iratubwira ngo fazakir, ibutsa abantu fa inama anta muzakir, wowe uri wo kubibutsa gusa, ntabwo uri wo kubashyiraho agahato. Ubwo rero ibigendanye n'idini ibyo uvuga uti wenda ese ejo hazaza idini imeze gute, oya idini izahora ari yayindi. Noneho n'ikindi buriya abantu b'ingeso nziza, wenda uretse murogoye ambabarire nta kibazo izahora ari yayindi gute niba jyewe mfite umwana udashobora nigishije bikanga, kandi ariwe bakagombye kuzajya muri wa musigiti nasengeraga muri uyu munsi, none azajyayo se? Urakoze. Ngira ngo azagira ibintu bihinduka. Niho naringiye kugera nubwo wenda mwarimu uciyemo gatoya. Buriya uyu munsi iyo havutse umwana ufite ingeso nk'izo za Nicki Minaj cyangwa se za Kardashian n'abandi, ariko ashobora kuba yavutse mu rugo kwanjye, ariko hariya kwa Dieudonné havutse noneho undi mwana ukurikira imico ya Bikira Mariya, undi ukurikiza imico ya Asiya, undi ukurikiza Asimura ya Farawo, undi ukurikiza gutya, ugasanga uko ngewe hashobora kuvuka umwana umwe hariya wenda ufite imico itari myiza, ariko ahandi havutse abandi 3 cyangwa se 4 ahubwo bafite imico myiza cyane kurenza n'ababanjirije. Ibyo rero niyo mpamvu nicyo cyizere tuba dufite. Gusa icyo dukora twe gusa ni ugutangaza ubutumwa bw'Imana, tukabwira abantu, kuko nyine wenda nicyo nasoreza aho ngaho. Birumvikana ko ijuru rifite abantu niba hari abazarijyamo n'abatazarijyamo. Ubwo rero ntabwo abantu bakora ibitari byiza ntibashobora kubura, bagomba kubaho, kuko n'ubundi n'umuriro nawe uzabona abagomba kuwujyamo. Ariko icyo tuba dukora twebwe ni ukugerageza kwigisha abantu kugira ngo turebe ko twarokora roho z'abantu benshi, wenda ijuru rizajyemo abantu benshi, wenda umuriro wajyamo bakeya, ariko bisaba imbaraga. Ntabwo ari twe gusa, bisaba kwiyuha icyuya. Murakoze. Hari uwavuze ngo Imana igira ese ko mba misenyuranya na bya bindi twari. Hari uwari wavuze ngo Imana igira abana ntigira abuzukuru, ariko muri Isilamu nta bana Imana igira. Yashaka kuvuga ngo kwemera ko umubyeyi ntabwo gushobora kuzakiza umwana we, nicyo ngicyo yashaka kuwenda namutse bihuje. Hanyuma turi kugana ku musozo, ndabona iminota iri kugenda ishira, dusigaranye hano ibibazo 2 byonyine.
hanyuma tugasubika kuko tuzongera ngira ngo abadukurikiye barabona yuko hari ibintu byinshi bishyashya nanjye nubwo nageragezaga gukurikira ariko hari byinshi menye ntarinzi. Nagira ngo utumara amatsiko ku bijyanye mu byita iteraniro n'iki uramutse ujya gusenga tubyita iteraniro ku materaniro ya Isilamu bigenda bite? Jewe nabashije kwinjira mu musigiti inshuro nyinshi genda hazi, hanyuma tubwira abakurikiye mu munota umwe uko mu musigiti haba hameze kugira ngo nibura nihagira umuntu ukurikira iki kiganiro uyu munsi agashaka kuba umuyisilamu azagende amenye uko yinjira umusigiti biba bimeze gute abantu urakoze cyane. ngira ngo wenda icyo nabwira abakurikiye channel yanyu nuko umusigiti nta kindi kidasanzwe kibamo. Kera natwe turi abana bajya batubwira ngo reka ngo umusigiti ngo nujyamo ngo n'akazi kawe ngo amadayimoni ngaragufata ngo amajini niko babyitaga ngo urapfa n'iki, ariko ni bya bindi nyine hari imvugo zivuga ngo ugutuka nta gutoranyiriza. Isilamu ni idini nziza, umusigiti ni ahantu heza cyane iyo ugiyemo rwose, kandi mu musigiti nta nukuvuga ngo abantu bose barareshya. Iyo twinjiye mu musigiti yaba shehe yaba haji yaba umusilamu usanzwe yaba iki, twese twicara ku murongo umwe, ni umusitari umwe, ntabwo habamo intebe ya shehe cyangwa ya haji, nta byubahiro hari abibamo oya, kuko bo tuba twagiye guha icyubahiro n'umwe ni Nyagasani. Bicara uko baje ni ku murongo w'imbere babanza ukuzura, hagakurikiraho kabiri, hagakurikiraho gatatu. Twese niyo waza uri ministre, niyo waza uri perezida w'umusilamu, uraza wicara aho ugeze, nta ntebe bagutegurira, kubera ko twese hariyo twagiye tuba turi munsi y'icyubahiro cy'Imana, niwe tuba twagiye gucyubahiro. Ikindi nuko tubyita iteraniro. Ngira ngo harimo abantu batakunda no kubivuga, ubundi niko byitwa, babivuga mu Cyarabu bawita ngo babyita ngo ni yaumul Jumaa. Yaumul Jumaa ni umunsi w'amateraniro, babyita kuwa gatanu, ariko mu magambo y'Ikinyarwanda ni ku munsi w'amateraniro y'Abayisilamu. Yaumul Jumaa ni umunsi w'ijama, jama bivuga ikoraniro ry'abantu, iteraniro ry'abantu. Bityo rero umuntu ushaka uwari wese ukeneye kuba umuyisilamu yafata inzira akagenda rwose akareba imamu w'umusigiti, akareba shehe w'umusigiti, wenda uretse ko ubu byarakomeye kubera bino bya covid, ariko arebe umuntu w'umusilamu umwegereye amubwira ati ninjiza ubisilamu, hanyuma nagira amahirwe akaba yegera umusigiti ufunguye, kuko biri kugenda neza. Urabona ko korona igenda irangira, mu minsi mike imisigiti irongera ifungurwe, twongere twicare mu musigiti dusingize Imana uko bisanzwe. Nawe n'ubu muvandimwe wese ushaka umuyisilamu ndamuhamagarira naze, kandi ko umusilamu ni ukurokora roho yawe rwose. Ndagira mbabwize ukuri bantu bavandimwe mukurikiye channel, umuntu ukeneye kugira ngo azagere imbere y'Imana yumva roho yitunganye imeze neza kandi akije ubugingo bwe, nuko yakemera Imana imwe, akemera n'intumwa, akagendera kuri za principe twavuze, ya mahame ya Isilamu twavuze ko ari 5 na yandi 6 yo ku ruhande, hanyuma akarokora ubugingo bwe. Urakoze cyane shehe. Haji noneho mbere yuko mubaza ikibazo giheruka cyangwa se cya nyuma, reka nguhe iminota ibiri ugire message uha abadukurikiye, kuko njyewe nakubajije ibyanjye niteguriye, ariko nawe ufite ikintu wumva wabwira abantu, nta mupaka ngo werekeze aho ushaka. Urakoze cyane. Ngira ngo wenda message natanga njyewe ndayijyanisha n'ikiganiro twakoranye. Igihe message ntanga birumvikana n'umuvugabutumwa, ni ugusaba abantu yuko buri muntu wese yakitekerezaho. Umuntu agomba kwitekerezaho, ukamenya ko uyu munsi niba uriho ejo uzaba udahari, kuko uyu munsi niba uri muzima ejo ushobora kuba wapfuye. Rero icyo nabwira abantu, yaba ari abakomeye, yaba ari aboroheje, yaba ari abaremereye, yaba ari aboroheje, yaba ari ni ukuvuga ngo abantu mu ngeri zose, buri muntu, abakene, abakire, buri muntu wese yitekereza avuga ati ariko uyu munsi ndamutse mpfuye nkajya hariya ahantu bita gucecekerwa muri ka kanogo hariya tugenda bagashyiramo umuntu, ese ndajyana iki, ndajyana nande?
imbere y'Imana ho ndajyana iki, ndisobanura ngo iki, ese ndabwira Imana ko nabaye ku isi gute, nkande nakoze iki gishobora kundokora imbere y'Imana mu gihe cyose izaba imbajije ikinzanye. Donc buri muntu wese atekereze kuri icyo kintu, avuga ati iherezo ryanjye imbere y'Imana ni irihe. Iyo ni message nahaba. Murakoze cyane, ngira ngo ni message ikomeye cyane, buri muntu wese agomba kwitekerezaho kandi ukumva yuko utazatura nk'umusozi. Hanyuma ikibazo cya nyuma dusoza, hari ibibazo abantu bakunda kugira mu madini yabo, dukunda kubivugaho cyane, ntabwo turi mu bitindeho ngo tubyinjiremo, ariko ndagusaba kugira ngo ugire ikintu tubwira. Ushize numva hari ikiganiro dufite twakoze uburyo abakristo batangira bahanganye bakarangiriza noneho ugasanga babiri bo mu rusengero rumwe bahanganye, batangiye ari amadini abiri ahanganye, bagera mu rusengero zabo bagahangana, noneho bikanarangira no muri rwa rusengero rumwe nabo bahanganye, ku buryo usanga bisa nk'ibintu bijagaraye. Ibintu by'injyane z'amadini, kuko ngira ngo Isilamu harimo abantu bandi nabo bafite hano mu Rwanda byigeze kuvugwa ko badasengera mu musigiti haryana. Urakoze, ngira ngo aho ngaho rero ngira ngo ni ikibazo gikomeye, ariko muri Isilamu ho uraza kumbabarira ko dufite umuryango w'Isilamu mu Rwanda witwa RMC, dufite umuyobozi wabo Nyakubahwa Mufti w'u Rwanda, ubu dufite Sheikh Salim Hitimana n'umuyobozi wacu mukuru Mufti dukunda cyane, ariko tukagira n'umuvugizi w'umuryango w'Isilamu mu Rwanda. Icyo kibazo rero ntekereza yuko niwe wakivuga neza kundenza. Hanyuma ku bigendanye n'andi madini n'injyane nabyo birashoboka, nabo nyine bafite uburyo babisobanuramo, ariko noneho mu bitekerezo byanjye nanjye nk'umuntu bitekereza cyangwa se ubibona, n'inama wenda natanga nuko abantu baba bakwiye kureka kuryana, kubera yuko ntabwo Imana ari imyiryane. Imana itegeka abantu amahoro. Wenda mpere kuri Isilamu ni ijambo rivuga amahoro. Icya kabiri, ntabwo Imana iha abantu ijuru kubera yuko baryanye bashwanyaguranye, umwe ashwana n'undi, ashwanyaguzanya n'undi. Ntabwo wavuga ngo urasenga, nurangiza gusenga ugenda uryane na mugenzi wawe, urumva yuko ibyo umwiryane ntabwo ari mwiza mu by'ukuri. Inama rero natanga nuko sinzi ngo birihe, sinzi itorero birimo ni irihe, sinzi n'ababikora barimo, ariko biramutse bihari babireke, kubera yuko Imana ntabwo ari umuvurungano. Ndatekereza ko niba basoma Bibiliya barabizi neza ko ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana ntabwo ari umuvurungano. Uzazana umuvurungano rero mu magambo y'Imana, mu bantu b'Imana, ubwo ngubu nazaba yishakira urubanza rukomeye imbere y'Imana. Namusaba kubireka, nkamusaba yuko yatuza, ahubwo akumva. Kandi noneho n'ikindi, abantu bajya bagerageza kumvira ababayobora, ko twebwe buriya muri Isilamu tugira umuco wo kumvira abatuyobora, ko Imana tugira ngo mwumvire Imana kandi mwumvire n'abayobora, kubera yuko ubuyobozi bwose bwatangwa n'Imana. Ndasaba rero umuntu wese kumvira umuyobora, niba kuyobora nabi ukabona nta rwose ibyo akuyoboramo ntubikunze, gerageza ukoresha amagambo uganire nawe, umugire inama. Nubona byanze ugerageze umusengere, kuko buri Imana ntazayinanira. Kandi nubona nabyo bidahise bikunda ako kanya, utegereze, kuko buri Imana yo ntabwo irambirwa. Igihe n'isaha, igihe buri kintu cyose. Nkunda ijambo ryanditse mu Bwiriza, ndumva ari mu Bwiriza niba ntibeshye mu gice cya 3 bivuga ngo buri kintu cyose kigira igihe cyacyo. Ubwo rero nubona umuntu yakubangamiye mu myemerere yawe, wowe umusengere. Imana igihe kizagera ihindura amateka. Wa muntu wakugiraga, wabonaga kubangamiye mu myemerere, mu myizere, Imana izamuhindura. Hanyuma ku bigendanye natwe Isilamu, twebwe naho birashoboka yuko wenda ibyo byabamo, abayobozi banjye babizi cyane kundusha, ariko nabo baramutse bahari
ni kuko buriya muri sosiyete yose hashobora kubonekamo umuntu umwe babiri ufite ikibazo, ariko nanone rimwe na rimwe ntabwo aba ari idini riba ryabimutumye. Hari umuntu buriya, hari abantu baba baharanira inyungu zabo ku giti cyabo. Icyo gihe rero umuntu, inama ngewe namugira ni ukugerageza kureka izo inyungu zatuma ikoraniro ry'abantu, jama y'abantu iryana igashwana, ukazagera imbere y'Imana, Imana ivuga ngo dore niwe wabaye nyirabayazana wo gushwanisha abantu banjye. Urumva urwo rubanza ukuntu urumva ruba rukomeye, wasobanura uti Imana. Ndabasaba yuko ibyo bose, impande zose, ari mu Islam ari no mu batari abayisilamu, ibyo bintu babireka, ahubwo bakagerageza kumvira ababayobora. Babona babayobora nabi ugasenga gusa, ubundi Imana akazikorera imirimo yayo, kuko niyo iri hejuru ya byose. Arakoze cyane Haji. Abakunzi ba Crediyamo TV, ngira ngo mwiyumviye ko ibijyanye n'injyane ndetse no kwicamo ibice nta ruhande na rumwe cyangwa se nta dini na rimwe rishobora kubishyigikira, kubera yuko abantu bose bavuga yuko berekera ku Mana. Ntabwo rero wa mugani wa Haji Imana ushobora kuzagenda kuri wa munsi w'amateka ngo ugende uyibwire ngo naryanishije abantu bawe. Turabashimira ko mwadukurikiye, tubasaba gukora subscribe kugira ngo ibiganiro, niba wakunze iki kiganiro, tuzakora n'ibindi, n'ubundi azadufasha yatwemereye. Tuzakomeza dukore n'ibindi, ndetse n'ibindi bitari iki ngiki. Tubararikiye kubikurikira. Kora subscribe, share ndetse na like, kugira ngo bagenzi bawe nabo bazabone ibi byiza wakurikiye. Turagushimiye kandi turakwifuriza amahoro y'Imana. Bye.